basumba na undi moza kumutima uretse wowe gusa erekana numwe muhiga kuri roho yanjye juti ni wowe wenyine umarumu Shenjo ringabire nagabiwe narurema reka ngukunde ni mu gihe ubandutira bose ni mpamu pesu gukabya bimwe byabasizi singuta kukutari ibyo mvuga bifite imvano hari igihe umuntu akora ikintu afite target runaka iyi ndirimbo nzayicuranga nyisubiremo yose iri full ariko ubu ngubu nifuzaga ko twayiga uburyo twayicuranga muri aranjoma nayikoreye ni indirimbo igizwe n'amanota ane so re do na mi mineri n'aya manota agize iyi ndirimbo akantu karimo gakomeye ni akanga karebe neza fashe re acuranga iyi mirya ibiri yo hasi hano hantu tan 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 do re hanyuma uko wacuranga inota ko iyo ugeze ku inota rya re kano kantu ntikagomba kuburamo uko wabigenza kose kano kantu menya ko niba ugeze ku nota rya re kano kantu karazamo so reka noneho ngende gakeya fingerstyle kwanza ni tan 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 ni gatatu gatatu umanura gatatu ukazamura gatatu tan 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 ngo fingerstyle nayo wayibonye no kumanura gatatu hanyuma wagera hano naho ni nko kumanura gatatu umanura gatatu kuzamura nabwo ni gatatu nubwo hari ukuntu kwihariye ugira gutya nyine rimwe kabiri gatatu ubwo ugahita wimuka none reka tubijyanishe rero n'amagambo kugira ngo ibintu bigende neza ugende ubyumva kwanza kapo iri mu kazu ka kabiri hanyuma utanafite kapo wayikuraho ugacuranga ubwo bihita bimanuka nicyo bivuze ugacuranga biri hasi yahangaha ndi gucuranga ubwo ndi gucurangira hejuru ho gato basumba na undi moza ku mutima uretse wowe gusa erekana numwe muhiga kuri roho yanjye juti ni wowe wenyine umarumu wa roho
kabiri re do sum re do sum shenjyo rengabire nagabiwe narurema reka ngukunde ni mu gihe ubanutira hose nimamukwesa ugukabya bimwe by'abasizi singuta kukutari ibyo mvuga bifite imvano redo sum redo sum ngwino mutoni wanjye ngwinungwe mu gituza ngwino mutima w'urugo ngwino rubavu rwacu erekana n'umwe muhiga kuri roho yanjye erekana n'umwe muhiga kuri roho yanjye nuko ikomeza ikarinda irangira ikintu numva waba utabonye ni uburyo amanota akurikirana umva kuri so ujya kuri re ukaza kuri do ukaza kuri so ugaruka kuri so nuko ubisubiramo re do re mi re ukagaruka kuri do ugasubira kuri re mi re ukayisubiramo bifite imvano ibi bintu biba birangije igitero cyose ngira ngo ni indirimbo imeze nk'aho itagira rofre ni igitero kiba gifite n'akarofre kacyo so ni indirimbo itagira rofre ukomeza ukora ariko ibintu bigacurangwa kimwe ngira ngo rero nakwereka Toni wanjye shenjyuri kibasumba hari ikintu ngira ngo nkubwire impamvu nakwereka ngo umurya ncuranze nuko nkwereka fingerstyle nkweretse fingerstyle biba bihagije ntabwo byo biba ari ibintu biri complique ngo wenda ngo uracuranga uyu murya ni ibintu bimeze nko guhurutura nta murya wihariye uretse ahakurire nabwo nakweretse ni gutya ni gutya ndakubwiye ko ducuranga iyi mirya ibiri yo hasi gusa turamanura gatatu ariko mu kuzamura ducuranga imirya ibiri yo hasi gusa uretse aka kantu k'akamiyute rero kazamo niko kantu kiyongeramo ubundi bindi ni uguhurutura gusa niyo mpamvu ntakwereka ngo ni gucuranga uyu murya ahubwo mba ngira ngo ngiye nkwigishe fingerstyle ku buryo n'indi ndirimbo wakumva bigenda kimwe wabicurangamo so ngira ngo rero naha nasoreza iri somo nkakubwira ntiwibuke nyamuneka niba ari ubwa mbere uhageze gusubscribinga kurayikinga gukomentinga no gusharinga kugira ngo dukomeze tugende twaguka kandi tugera ku ntego cao cao rero aho utaha turi kumwe